Mwiriweho neza abakunzi b'Isumbwe TV, twabazaniye uyu munsi inkuru ijyanye n'isakaramentu ry'Ukarisitiya ryatangiwe muri Kiliziya Gatolika. Nk'uko bisanzwe muri kumwe na IB. Nk'uko muri kubibona, uyu ni umutambagiro ujyanye n'isakaramentu ry'Ukarisitiya. Uyu munsi hakaba hari abana bari bahawe iryo sakaramentu, warebaga bashinjagira neza, bambaye neza, mu mutambagiro mwiza, ingoma zivuzwa. Abana bahawe isakaramentu bari bambaye imyenda yera de, basaga n'inyange. Nk'uko muri kubibona rero, bari bakeye, basa neza, ndetse unarebye inyuma hari ababyeyi, urungano, abapapa bari babagaragiye, bari babaherekeje. Byari ibintu bigaragara neza. Padiri ureba ari kugenda afashe Ukarisitiya bamutwikiriye, ubona ko ari ibintu bidasanzwe. Muri make warebaga ugasanga ni uburyohe gusa gusa. Ku bakirisitu rero b'Abagatolika, ba Kiliziya Gatolika, uyu munsi w'isakaramentu ry'Ukarisitiya aba ari umunsi udasanzwe ku bemera, ndetse no ku bana baba bahawe iryo sakaramentu bwa mbere, nabo aba ari ibidasanzwe kuko baba babaye abantu bakuze batangiye guhazwa, nabo bakirira kuri uwo mugati. Padiri aragira ati: urya uwo mugati ntazongera kugira inzara. Ngira ngo ahari namwe murabyibonera. Aha uwureba ni umugati koko, aha umeze nk'izuba, ugaragiwe n'uruziga rumeze nk'izuba. Ngira ngo rero nk'uko mubibona byari ibirori gusa. Abafotogarafe, abafata amavidewo, abantu b'uburyo butandukanye bose bari babyitabiriye. Ubona umuhanda wazimagije. Reka twumve icyo uyu mwana wahawe isakaramentu atugezaho, twumve uko atubwira. Aragira ati: nakuze nabaye umuntu w'umugabo, nanjye nariye ku igaburo riribwaho n'abantu bakuze. Kandi koko nibyo, urebye neza nawe aba ari kuzamuka mu ntera, ugasanga mu gihe abikurikira azavamo umukirisitu. Mu rugo se byifashe bite? Neza. Waza mukajyana, hari icyo kunywa, hari icyo kurya? Wahawe Ukarisitiya rero, wumva Ukarisitiya imeze gute? Iryoshye. Ariko ngo urye uriya mugati ngo ntabwo ngo yongera kugira inzara, nibyo koko? Neza neza. Ubu ni ukuvuga ko nta nzara uzongera kugira. Ndabona wambaye neza cyane, ikanzu nziza cyane. Ngira ngo murabyumvira, umwana aragira ati nakuze. Ngira ngo murabona ukuntu bari bambaye neza rero, bari bambaye imyenda isa n'inyange, abana bagenda bajugunya indabyo, Ukarisitiya nayo padiri ayifite, bagenda bamutwikiriye. Abantu nabo bari bamukurikiye, nabo bari bambaye ibyera, byari byiza gusa gusa. Reka ducukirize ahangaha rero, naho ubutaha nakagaruka tuzasubira. Mukomeze mujye mukurikirana ibiganiro bica ku murongo w'Isumbwe TV, mujye mwibuka gukanda subscribe, mukoreshe ya naho ubutaha, cawo.